mfata umwanzuro we kuko ngewe ubwo nundakaza nzakora nanjye ikimbye mu mutwe. Ku kazi ubu nona baramubaga barambwira ngo mve mu nzu yawe. Uve mu nzu? Cyane. Po urabigira ute? Noneho mwana we akubwira iyi nzu ni iy'akazi. Umusazi! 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 Jana gusa Munze ye uziko ngiye maze no kurambirwa rembere tuba twahigira ya mugore inshuro zose ngiye rwose ndumva nanaguma hano mpata ayo mugore agira ngo tugenze gute nyine kubona kwa muguze nawe dodi iyi si inshuro ya kangahe tuje kumushaka ariko Munze reka nkubwire ngiye mu yumba nimubona ndamubwiza ukuri ntabwo ibi ngibi nabivamo ibise ni ubuse uyu n'uruhinja duhiga yamufashe se akajya kumuhiga wiwe mugabo wiwe yega afite ishingiro urumva yabuze duhari wese ntiyaraha nese yamenye mushaka hehe none twe tumushaka hehe yega reka nkubwire dia uretse nkwereke ibyo arimo nawe ubwe ni nk'amatakira ngo nkuko bigenze ariko rwose nunama atakira ngo yinuka urukwa bigenze none se yatubwiye ngo niduhaguruke tugende twebwe batwohereje hehe afite ahantu yamutsimbye se tuzajya kumutsimbura nahaguruke nkuko tujya gushakisha yaba nk'ubu mama yataraye Serine nuko natwe nuko ese yicaye mu nzu yaregamye arimo arareba televiziyo ategere umva nkubwire Diane nawe murenganya n'ibibazo reba ntabundi ko numva umuvugire reba Serine urumva Serine uburyo bari kumushyikira uburyo bamubwira nawe nuko uvuga ngo nawe ntiyorohewe hakoze n'ibindi Diane ngewe rero bibiri ndabona nanjye mbirambuze ko bino bintu bishobora kuzavamo kunyuka I'm going to go to the house. Akundi ngewe hari ikintu nkibariza muhiye ubundi buriya ngewe hari binantangaza rero ukuntu umuyomba yikarakaza umunda mubuze mu kandi yagiye atwite bushya kandi twe twamuteye inda we wese ubundi we dore ababajwe nuko ahantu hari atahazi kandi amutwiti aragira ngo busenga kubisi inda none se nimba mutwa nawe ari wowe rega wa mpunzi ruhande rwe gusa none nuko baturenga ntabwo mwumva sinzana mwumva ubwumva ikibazo nifite ubundi buriya mugore naramukakize na Serine uri hari yakoze Serine atwite uriya mugore nawe numva gwarakwiye ese bazabaho gute ko reka duhaguruke dutahege numva nanasonje ndasonje se ubundi ninde wabitetse kwisiga umuntu akisanga Uwe, nimba na usha, nimuyomba wawe. Njye mfite ikibazo, ntabwo nshobora kumwibuka mu maso namutwaye. Wowe genda, sibyo? Nkwereke igihe kugenda, genda sigara. Ubanze ugende uneke, urebe uko bimeze. Ndabizi, ashobora no gutuma uhita winjira no mu nzu rero. None ngo usige hano se? Nta kibazo, wereka nkwereke. Ugire ikibazo, genda uneke. Nakubaza ngo ndiho mbwira nsigaye ndi gushaka ati wowe warushya ahita abyumva wowe ko warushya burya abakobwa mu ruha vuba abantu mwe ni ibibazo abakobwa mu ruha vuba noneho umubwire ko njye nsigaye nshaka ndazanye hari ikibazo nawe warangiza ngo ni muyombo wese ntabwo wumva amagambo atubwirira hamwe ndetse na mama mushiki watamwubashye hagati yawe w'umukozi n'umukobwa ngo ni ibiki n'ibiki Sadia wicare yanga uri muri nywera n'amazi sinzi ahari turahiga tugaheba ariko ni gute wambwira ngo turahiga umuntu nkuriya ugenda mu mwanya uramubona hano umuntu ubone nyabugogo aveyo ageza hari aho nibura se mwamubonye ngo bacike umwana mubonye ese ubundi kuki utaza ngo tujyane aho nk'umugabo we ufite imbaraga uba urohereza Diane ku muntu umurwayi wo mu mutwe ese ubu njye mubonye ko nanakwiruka namwisokera se ngo ngiye kumufata njyewe reka ubusa kurusha imbaraga
uzi wowe imbaraga za abadayimoni ntandushi ashobora kutazindusha ariko abadayimoni bubwabo wibwiye ko napfa kumufata gutyo se nose Moses ari Moses nakuye kuri urugo rutwa n'ikizi hari urugo rubiri rutwa na gereza Moses nayo kugira mu rugo bya mucanze aragenda atseta ibirenge senze kwa nagera n'ubwo yabaye hari utwa na gereza none muyoreka mubwire nukuri sibanga nawe rwose utugejeje hehe uje tugejeje hari arindi mukate ni buri kumbwira gutyo cyangwa muyo nange biba byancanze nange mba nabuze uko mbifata mbwira Moses nyina ari hehe Moses na asigaye mu nzira ukuntu ari majye sinzi niba anagera hangaha reka kubwire uracano ngo turaguhombeje ngibihombo ubuse ubundi Joy mutubyoza nitwe twamuroze Joy ari kujya kubwirwa ko yazize ubugome bwiwe Joy yazize ubugome bwe iyo ataza guhemukira mukecuru nta bari matora amashashi ibiriya biragushimije mbese ntabwo bishimishije ntabwo bizigera binashimisha none se mama Diane wari aho baba watwereje ntuhazi se bose na Serine baba bagiye kumushakisha na Serine yagenda na mama Diane hajyanye bagiye bacukwabo natwe ducukwabo muse nizere ko nibura baba ariko baramuzana ubundi we kudahaguruka ngo ujye gushaka umugore wawe wumva ko ari twebwe dufite imbaraga tuza ako ubundi njyewe akundi se ndize simwe mwarangaye ni gute umuntu abacika tubana mu nzu niba ninjiye mu nzu nge nari kuguma nica aho ariko ubundi ko wemera ko uko Diane yarangaye nawe ariko warangaye kwese ntiyaducitse turi mu gipangu se araho ubwo wari wagiye mu kazi ariko Diane ureba uburyo maze guhomba ibyo bihombo ni Diane wabizanye na nyina nze kwimuka kubera ku kazi banyirukanye bakanyiruka no mu nzu yabo ubu ngo urabona ndi moteri imbere rega muyo reka mfashe nda ngo muce hirya no hino nange mpentekereza ikindi cyo gukora uravuga ngo nicaye ubusa nicaye wahombejwe n'umugore washatse ntabwo wigeze uhomba kubera Diane na nyina nubwo ubitugerekaho byose urumva ntago ariko twaguhombeje rwose iyo umugore wataza n'ibibazo ngo yange umuryango wawe narangiza yizanira abarozi baroga abantu ngo nabavuze bamugire kuriya ntago wari kuba ntago wari guhomba cyakora Diane ndumiye ntago ninzi ko wabwira nyoko mu magambo ameze gutyo ni ibintu byabigoranye cyangwa byakunanije ntago wakavuza amagambo ameze gutyo nta jambo na rimwe nkubwiye ribi kandi mba nanakubwiye nabo mba baribi kuko nange biba byandenze Serine aracakantuka ugaca ukadutuka ahubwo se ehe se ndorohewe Serine uza amagambo mbwira amubonye azamuka muri iki gitambo Ndavuga ati no mudamu ndamuzi nge n'igipanga tahama twatuje kureba ko bari batabibamenyesha igipanga aba bimwe bavuga ko ari hano oya nge nari mazi nari nzi ko ari hano ntawe uhari ahubwo mwabana mwarasaze mu byo kumushakira mu kimoteri twarasaze aho mwamusize twebwe dusara njyewe namwirebeye n'amaso yanjye abiri yinjira muri iki gipangu ni umudamu ariko baremutse nyine akamugusobanurire wowe ni umudamu ufite ibintuza ibidodo bibyibushye byinshi ku mutwe hano hasengiyeho utuntu tw'utudodo cyatsi ubururu umuhondo ntese wamenyera abari mu kiyo ntabwo nkubeshya sinzi abantu bimukiye ugende umubaze ku kindi gipangu bamwayobye mugende ndabakubita ahubwo nimutagende
nubwo nkutwaye rwose ubimenye ufagira iki rega na makuru menshi tukomeze tugende nkuganire na makuru menshi cyane ateye ubwoba kagira inkuru n'umwe wo kuyibara nagiye yo njya kubasura ngiye yampamagenda afite ikibazo yego ngo cya nyine ahantu aba umugabo wiwe yazanye umukobwa wa mushiki we witwa Diane yego Joy dore ngarasara Joy yango umukobwa bigeraho na nyina w'uwo mukobwa araza Joy arabajujubya Joy bigera uwo mukobwa akamufungira muri we si akamunywesha Joy akora ibintu nanjye ubwaye ntatekereza ko yakora ubwo none Joy mpamagaye angishije inama ndamubwira naho ubwo Joy ibintu ukomeje kubikora muzongeye no kumpamagara nta n'ikintu kizongera kuvuga noneho bimaze kugenda gutyo Joy ubwo yari yazanye n'umupfumu mu urwo rugo umupfumu ngaje ngo kuvura Diane yarahumye ubwo nibwo nagezeho bambanyeretse ubu Diane ndabwira rero Diane ntabwo yakizwa n'abapfumu mbere tumujyane tugende tubagende bamusenge nibwo Diane namutwaraga Diane mutwaye bamujyana baramuvuye Diane arakize ikera dushima Imana ko Diane akize ntidutashye ntitugeze mu rugo dusanga ngo Joy yasaze oya mutumye mu ndahanije yibaze yarakize yarongera arasaba wapi hakize Diane tugeze ducyuye Diane Joy ngo nayo yasaze nawe ahita afatwa yumva atari ikibazo akubye bisaze byabo ni hatari nge sinzi ikibazo kiri muri ruriya rugo rwose ndetse babaza ariko asa ubundi nkubaze ubundi Joy imbere hose iriya mico we wari uyimuzi cya Joy nge nari muzi nk'ubwana bwiza muzi ubwitonzi none si imico nk'iriya yo gufata umuntu akaba yamufungira muri we si akaba yamukorera iki yayikuye ibintu nk'ibyo ntabwo wasanga yarabyigishijwe n'isi cyangwa n'ab'iyisi ntabwo nari mbi muzi ko byigishijwe na isi ko afite umugabo mwiza umukunze inzu babamo reka tugende yereke noneho rero ngaho turanahageze se naha rwose makuru nije kureba bajoje bajoje iyo ngabo bari mu kinabura bari mu bimbo cyeze sahura kose nese bimukiye ko nabashakaga nize bite ndabakura he sinzi ko bisaba mu mukiye bari mu tsepo ngo baragiye reka nze mpamagare Paul nimero ye ndayigira mpamagare twamubona umve rwose bimukiye halo halo muraho Paul muraho nyine ni Clarisse amakuru ni meza nyine hari mubyara wa Joy wari waje kundeba twahuriye mu mujyi yebwe rero nari muzanye ngaze sure Joy nyine ndahageze nyine turi kumwe ahubwo turahageze dusanga ngo mwarimutse twarimutse ariko ntabwo twimukiye kure niyo hafi cyane ahubwo mugume aho ngaho nimugira aho mujya reka nze mpate rwose ni hafi cyane ntabwo ari kure sawa sawa urakoze abantu babaga ku mahari rero intare ngo babinze uzi wabaye inumera muraho narakoze niko yesu ashimwe ahimbaza amakuru ni beza wabaye umunye Kigali neza neza umeze ute se naje mu mujyi nyine wabaye umunye mujyi neza original meze po ko mwimutse twarimutse nyine hano nakodeshezwa no ku kazi none akazi kubera by'ibibazo nyine byarahagaze none se Joy amakuru sadu ngo biracyamaze kwa kuri byaranyobeye nyine ikibazo mfite Joy yari n'ubu yaraducitse ntabwo muheruka oya ntabwo mbyumva Rozi ntabwo mbyumva ndakubwira sigaye meze nk'umusazi nanjye no gukaraba hari inzara none se reka nkubaze ahantu we mu kisoye abana nande buri kumwe nande wasubiye ubundi yagiye n'abandi bagiye kumushaka ngo sha Rozi
ubu wirirwa wiyicariye mu rugo abandi ngo bagiye gushaka Joy ntabwo byumvikana gute se gute kwese twagenda tugasubira ariko hagomba gusa kuki hatagiye wowe byibura ngo Serena sike wagombaga kugenda tugiye umva nsobanura ibyo bintu neza ntabwo ndikubyumva.